Ndagusuhuje nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwebwe mwese tugiye gutangirana aya makuru ndetse tukayagendanamo neza kugeza arangiye ni byiza cyane uwiteka akomeza bampera umugisha kubera ko mudahwema kuba muri kumwe nanjye ndagira mfata kanya gato nshimire wowe ushobora kuba warafasha kanya ukanzirikana ukansengera ukavuga uti mana tabara uyu mukozi w'Imana wawe kugira ngo wongere umukize imbaraga zo kugira ngo tubane nawe n'ukuri mwagize neza ndimo ndasa n'ugenda woroherwa ubu ngubu murumva ko bitameze nka mbere mu minsi ishize ukuntu narindimo mbagezeho amakuru bitagenda neza uwiteka kumeze abasangiza umugisha kimwe nanjye uyu munsi rero ngarutse mu makuru atari hivumbi amwe njya nkunda kubabwira kenshi cyane iyo mbabwiye amakuru atari hivumbi nuko abari amakuru kenshi iyo ntabanjije kuyabona mbandi nkuwa kabiri cyangwa uwa gatatu niyo mpamvu n'uyu munsi nkuzaniye amakuru yihutirwa cyane kugira ngo tugende noneho tugendane ku murongo niba warakoze subscribe warakoze cyane reka twizamukire turebe niki kiri kuvuga ku isi uyu munsi perezida w'Ubudage noneho zambunda zari zarashizwe ku kanyamasyo nkuko abanyayikirene bagiye babivuga zashize zigera muri Ukraine kugeza ubu ngubu n'ibyishimo byinshi mu kuri leta ya Ukraine aho bazageze mu mujyi wa Kiev ariko mbere ya byose yuko izimbunda zoherezwa habanjije kuba ikintu kimeze nk'ubwumvikane ndetse abanza gukorwa amasezerano simusiga yabanjije kuba ari nayo mpamvu hano kanya ngiye gufata kanya nkabibasobanurira byose kugira ngo wumve conditions ndetse n'ibindi bitagomba kurengwaho kugira ngo izimbunda zizakoreshwe ni ibingi bibikurikira mbere yuko izimbunda zihaguruka mu Budage zerekezwa hariya muri Kiev habanjije kujyayo ministre w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine kugira ngo aze abanze agira amasezerano hasinyana na leta y'Ubudage aya masezerano urakeka yari masezerano bwoko ki ni aya ngaya ngira ngo nkubwire kugira ngo ubashe uyumve neza ayariyo mbere yuko babemerera yuko babahaye imbunda zifite amoko abiri kandi zirasakure za katushe ndetse n'ibindi n'andi makompora babanjije kumubwira bati nizere ko ari wowe uhagarariye perezida Zelensky ati yego ati ubwo ari wowe twari twaravuganye nawe ku imbunda zacu igihe zajya guhaguruka hangaha zerekeje aho ngaho muri Kiev mugomba kubanza kudusinyira yuko mutazigera mugerageza n'umunsi n'umwe kuzikoresha murasuta mu gihugu cy'Uburusiya ati ibingibi ndashaka tubanze tubisinyire kuko mutabanjije kubisinya ntabwo ushobora izo mbunda ntabwo twakwisubira ntazo twahita tubaha ibingibi ministre w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine byabanjije kubitekerezaho gatoya ari gutekereza niba koko ibyo agiye gusinyira batazabikora mbere na mbere yabaye nk'usohoka mu biro bari barimo nkuko nababwiye twebwe turi abapaparazzi barenze yabanje arasohoka ajya hanze ngira ngo hari yasaga n'uvugana na Zelensky perezida we noneho hasira nk'iminota nka 30 barimo bavugana nyuma nibwo yahise agarutse araza aramubwira ati biri confirmed nta kibazo kirimo noneho aramubwira ati niba ubyumva ubyemereye niba wumva mubyumva neza nkuko nange natwe tubishaka ushobora kudusinyira niba bitabaye niba wumva nta kibazo kibirimo kuko conditions na mbere hose impamvu yatumye tutihutira kubaha imbunda twabemereraga nuko twari dufite ubwoba tuzi yuko umunsi tuzabahiza imbunda mushobora kuzikoresha murimo murarasa ku butaka bw'Uburusiya mukaba muduteje ikibazo cyo guhangana n'Uburusiya cyangwa kuba twajya no mu ntambara ya gatatu y'isi ati ibingibi turabizi neza ko Uburusiya butuzi ko dufite imbunda
zibaho zose zishoboka zishobora kubazengereza ariko kandi ntabwo nanjye niyo mpamvu tubasa natwe niyo mpamvu tubasabye yuko mubanza kudusinyira niba we mubyemeye mwashobora kudusinyira noneho tukabarekura mukigendera ntabwo byatinze uyu ministre w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine yahise asinya amaze gusinya arashima cyane abwira ministre w'ingabo amubwira ko ibyo basezeranye byanze bikunze bigomba kuzashirwa mu bikorwa ariko mbere yuko ajya guhaguruka agiye kugenda yabanjije kumwibutsa ko mbere ya byose yuko abanza kwibuka yuko ikirwa cya Crimea ni icyacu nubwo bagitwaye ni icyacu kiriya dushobora kuzakoresha imbunda z'abandi bazaduha tukakirwaniramo kugira ngo tukigaruze atuko byagenda kose ibyo ngibyo nawe ubu bizi abareba kure bahise bumva yuko izimbundu Ubudage bubahaye bashobora kuzazikoresha barimo bashaka kugira ngo basenye biriya bikiriya kiraro cya Crimea cyangwa se banarase ku butaka bwa Crimea bitewe n'uko uyu ministre w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine yahise abivuga atarava mu biro bya ministre w'ingabo aho ngaho mu Budage ibi ngibi ministre w'ingabo ni umugore wo mu Budage yahise amubwira ngo ibyo ngibyo ni ibintu byanyu bibareba twebwe icyo twababujije ni ukuzarasa ku butaka bw'Uburusiya ntimuzagerageze ntimuzanatushe kuko byashobora kuzateza ikibazo kirekire ndetse namwe bikabagiraho ingaruka ngayo nguko baje gusoza buri umwe asezeyeho undi nuko ministre w'ububanyi n'amahanga ageze muri Kiev yakiriwe nk'umwami bitewe n'uko imbunda ntabwo yigeze azisiga inyuma yaje azizanye nta bintu byinshi ariko kandi muri ibyo byose tukiri aho hariho imbunda zindi batabahaye bababwiye ko bagomba kuzohereza mu cyumweru gita imbunda babahaye amoko yazo hari amoko yitwa M270 izo ngizo n'imbunda zishobora zifite umuvuduko wo kurasa mu birometero byihuse cyane 200 ndetse uyu irebye ushobora kuyibeshya kuko yaba ari igifaru ariko ni nka burende yirukanka cyane ku buryo ushobora kuyireba n'iyi mvura yaba yaguye kwa kundi za burende zishobora kuba ziri kugenda gutya ukajya kubona ukabona burende kwa kundi burende zishobora kusaya zikaba zagwa mu mazi izi ngizi zo ntabwo zigwa mu mazi ahantu hose niyo haba hari isayo ringana gute zinyuramo zirukanka ikindi harimo n'ubwoko bwurira imisozi aho hariho hose umusozi uko wabureshya kose yo irwanaye isatira ntirwana isubira inyuma hakabaho n'ubundi bwoko bwa MRS rocket izi ngizi nazo iyi nayo n'imbunda zirasa amaroketi ya danje ku buryo ushobora kugira ngo ukubiswe n'indege amaroketi zirekura ni amaroketi akunda guhekwa ku ndege ano moko abiri y'imbunda bahaye abanya Ukraine bavuze ko noneho bagiye kugerageza uko bishoboka byose bagahangana n'Uburusiya kubera ko ni nabo babarushaga imbunda ubu noneho nabo barazibonye bati mutwihorere noneho tugiye kugwa miswi izi mbunda babahaye za mbere za M270 babahaye imbunda 30 izi za MRS Rocket babaha imbunda 40 urumva ko za mbunda zari ziri ku kanyamasyo uko bakomeje babivuga zavuyeho koko zigera mu gihugu cy'Ubudage ibi ngibi nibyo gushimirwa cyane ku gihugu cya Ukraine bashimye cyane ndetse baranavuga bati rwose n'ibindi bihugu byariyo byose byari byemeye kubafasha byaboneraho bikagerageza kubaha imbunda babemereye kugira ngo bahangane n'Umurusiya bati twebwe dufite icyizere cy'uko uyu Murusiya tuzamwirukana ku butaka bwa Ukraine ati n'ibice bafashe
tuzabibakuraho. Ati cyo dukeneye ni imbunda. Perezida Zelensky yafashe ijambo mu mwanya mutoya, ashimira cyane Ubudage ndetse ashimira na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza n'ibindi bihugu bindi yagiye anyuramo, n'ibindi bihugu yagiye avuga, ariko cyane cyane agakomeza agaruka ku ijambo ryo kuvuga yuko n'abandi bakwiye guhigura imihigo bahize bakohereza imbunda. Ngayo nguko rero ayo namwe mu makuru nari mbafitiye atari hivumbi nagombaga kubagezaho. Ndaje mbazanira yaba mukanya ndaje mbageze ha y'Uburusiya.